Ubusobanuro bw'izina Trezor. Trezor ni izina rihabwa umwana w'umuhungu. Trezor ni izina rifite imizi mu kilatini bivuye ku ijambo Thesaurus bisobanura treasure cyangwa se ubutunzi cyangwa se umutungo. Rino zina ni izina rishobora no kugaragara mu gitabo cya Bibiliya aho bavuga ku butunzi. Byanditse muri Matayo ibice 6 umurongo wa 21 aho bavuga yuko aho ubutunzi bw'umuntu buba buri n'umutima we ariho buri. Imwe mu mico n'imigirire iranga umuntu witwa Trezor. Trezor ni umuntu ukunze kuba atuje mu bitekerezo bye. Trezor ni umuntu ukunda kwiyubahisha cyane. Trezor ni umuntu ugira imigambi myinshi kandi agakora uko ashoboye kose akayigeraho. Trezor ni umuntu uhora utekereza yuko ejo wenda bizagenda neza bityo umunsi ntiyihebe. Trezor ni umuntu uba wita cyane ku nshingano ze. Trezor ni umuntu ugira igikundiro kandi akagira n'inshuti nyinshi. Trezor ni umuntu ugira impuhwe kandi akagira n'umutima mwiza. Trezor ni umuntu uzi gukunda byimbitse kandi akagira n'ukuboko ko gutanga. Trezor uzamwizere ntagagira uburyarya. Gusa ariko Trezor ni umuntu uba ushobora gukunda ubutunzi cyane cyangwa se gukunda amafaranga. Trezor kandi ni umuntu ushobora guhimbarwa bityo akaba yakwirata. Trezor kandi ni umuntu uba ushaka yuko ibintu byose bica mu mucyo cyangwa se bikagenda mu buryo we abyifuzamo. Trezor kandi ni umuntu uba ushobora kubabazwa n'ubusa cyangwa se kurakazwa n'ubusa. Rino zina Trezor ni izina ryakunze gukoreshwa cyane mu bihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa nka Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bamwe mu bantu bamenyekanye cyane kuri rino zina Trezor harimo Trezor Mbuto. Uyu yamenyekanye cyane mu mupira w'amaguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hari kandi Trezor Kandol wamenyekanye cyane muri Kongo nawe kubera gukina umupira w'amaguru mu Burayi. Hari kandi Trezor Romana Ruarua wamenyekanye nawe akina umupira w'amaguru mu Bwongereza. Rero niba witwa Trezor uzi cyangwa uturanye n'umuntu witwa Trezor, reka mwifurize kugubwa neza. Reka nkubwire ko gukora subscribe hano hari ikintu cy'ingenzi kuri twe. Naho jye nitwa Aimable Niyongira, munyemerere duhure ubutaha.